Uyu muturage yitwa Mukeshuwera Beatrice, atuye mu mudugudu wa Karama, akagari ka Karama, umurenge wa Kanombe ho muri Kicukiro. Uyu muturage avuga ko amaze imyaka itatu agaragariza ubuyobozi ikibazo cy'icyo kuba yararengerewe na mugenzi we Ntimurikure Jean de Dieu, babangikanije ubutaka. Ngo muri icyo gihe cyose ngo nta mwanzuro ikibazo cye kirafatirwa. Aba baturanyi bombi avuga ko yarengerewe ubutaka bwe ndetse akaba ari kwangirizwa ibye bitewe n'amazi aturuka ku nzu y'uyu muturanyi we yubatse imena amazi mu rugo kwa Mukeshuwera. Uyu Mukeshuwera amaze kubona ko igikuta cye gishobora kuzagwa, yagiye gusaba icyemezo cyo kubaka umusingi wo kugishyigikira. Ubuyobozi bwarakimuhaye, gusa ngo umunsi wo gutangira kubaka aho kwa Ntimurikure Jean de Dieu babangamiye abafundi be babuza kubaka. Mukeshuwera ngo yashyikirije iki kibazo ubuyobozi buza kuhasura inshuro zirenze imwe, ariko ngo kubwe nta cyakozwe. Nabigejeje ku rwego rw'umudugudu, rw'akagari n'urw'umurenge, ntibagira icyo bamfasha. Nageze ku karere, aho hose hari inyandiko zaho. Ngeze ku karere bamaze kunsura inshuro zitari nkeya kubera ko ari kuri eshanu. Inshuro ya mbere barahageze, inshuro ya kabiri barahagera, nabwo ntibagira icyo babikora, ariko nari mpari. Gasiragira ku karere inshuro nyinshi, nasiragiye ukwezi, kugeza ubwo umuntu ushinzwe imiyoborere myiza yambwiye ngo nzasiragira nta kintu bazamfasha, ngo ikindi kandi ngo nigumya kugaruka bazabwira abantu bashinzwe umutekano ne kwinjira ku karere. Aba baturanyi bombi kugeza ubu nubwo bahana imbibi ntibumvikana, kuko n'umwe yagerageje gukandagiza ikirenge mu kundi bibyara intonganya ndende. Aha niho Mukeshuwera ahera avuga ko inzego zitarangiza iki kibazo ziri kumuteranya n'umuturanyi. Mu by'ukuri umuturanyi ni umuzimya w'umuriro. Umuturanyi niho ngize ikibazo nataka bakaba banjyana kwa muganga, nanjye nabigenza gutyo. Mbona ubuyobozi bwaraduteranije bwari bukwiye kugira uruhare kugira ngo ikibazo gikemuke, ubundi tubane mu mahoro. Twagerageje kuvugisha inzego zose uyu muturage avuga ko zagejejweho iki kibazo, duhereye ku baturanyi be mu mudugudu kugeza ku karere, maze badusubiza ko iki kibazo bakizi kandi bagikemuye. Bavuga ko nta gihe higeze aza ngo bamwe mu mwanya nk'uko abivuga, gusa bamugira inama kugana inkiko niba yumva ataranyuzwe n'uko bakemuye ikibazo cye. Bamwe muri abo bayobozi twaganiriye ni Mapambano Festo, umuyobozi w'umurenge wa Kanombe, na Nkurunziza Vedaste, ushinzwe imiyoborere myiza mu karere ka Kicukiro. Aha, ndamwibutse. Icyo cyageze no ku karere twagiye inshuro, njyewe ubwanjye nagiye ebyiri, akarere kamaze kujyayo inshuro enye. Byaradushoboye kugeza uyu munsi, ntituramenya uko ashaka ko gikemuka mu by'ukuri. Hejuru y'ubuyobozi ntabwo uzi ko hari n'inkiko? Yego. Nagana urukiko niba ataranyuzwe n'imyanzuro twamuhaye, cyangwa se agira urundi rwego rwisumbuyeho atakambira. Ariko twamugiriye inama jyana nagiye inshuro ebyiri, ariko mu by'ukuri ukurikije tere ko hameze, ukareba na raporo zakozwe ku kibazo, ni ukutanyurwa n'ibisubizo cyangwa se bimusaba nawe kuba yakwiyambaza inkiko. Kugeza ubu icyifuzo cy'uyu muturage ni uko bamuha uburenganzira bwo kubaka neza umusingi inyuma y'iki gipangu cye. Gusa nk'uko bigaragara, abaturanyi be barahinze bahuza n'igipangu, bamusobanurira ko nta ntambwe zasigaye inyuma, bakabishingira ko babikoze bagendeye ku bipimo by'abenjeniyeri b'akarere.